ni nganga ya igisirikare ta Kongo FARDC cyacyeme n'ikobaje komeye cyane hano mu mujyi wa Goma barimo barapakira abasirikare bajya kubafunga ni mujye kandi mu bice bitandukanye igisirikare cya Repubulika ya Kongo FARDC kimaze kirwanira cyamaze gutangazwa yuko bamwe mu bamajoro bagwe ku mirongo imbere ku rugamba ndetse n'umukoroneri ukomeye cyane Na marira mu gisirikare cya Sami DRC n'ukuvuga ubutumwa bw'umuryango wa SADC bufite intego yo kugarura umutekano n'amahoro mu burasirazuba bwa Repubulika ya Demokarasi ya Congo ariko bugashinjwa ikosa rikomeye kuko muri misiyo bafite harimo kurwanya imitwe yitwaje intwaro ariko bahisemo kurwanya M23 ibiro bakaba babikora bafatanyije n'indi mitwe itandukanye ibiro bikaba binengwa ndetse bamwe bakavuga ko ubutumwa bwirengagije inshingano zabwo ni mugiye kandi bitangazwa ko benshi muri abasirikare ba Sami DRC bakomeje kugwa ku rugamba urutonde n'ururerure benshi mu basirikare FARDC bakomeje gutabwa muri yombi reka turebere hamwe ababanje gutabwa muri yombi mbere yuko twinjira mu makuru yacu mu buryo burambuye tubabwira bafashwe kuri iki cyumweru ku itariki ya 4 Kanama 2024 ku itariki ya 15 Mutarama 2024 Colonel Jacques Ndaro yatawe muri yombi aho yashinjwa gufatanya na M23 mu bikorwa byo gungabanya umutekano mu ntara ya Kivuye Amajyaruguru ni mugiye muri Gashyantare ku itariki ya 2024 Major Jean-Pierre Imbumba yatawe muri yombi aho yashinjwe gucuruza intwaro ku nyungu za M23 no gutanga amakuru y'ingenzi ku myiteguro ya FARDC ni mugiye kandi ku itariki ya 18 Werurwe 2024 witwa Captain Claude Kamango yatawe muri yombi ashinjwa gufasha M23 mu bikorwa byo gutegura ibitero kuri Rucuru ni mugiye ku itariki ya 12 Mata 2024 Lieutenant Colonel Alex Murunda yatawe muri yombi akurikiranwe gukora na M23 no kubaha ibikoresho by'intambara byagenewe ingabo za FARDC ni mugiye ku itariki ya 25 Gicurasi 2024 Major Bernard Kanyama yatawe muri yombi akurikiranwe kugambanira ingabo za FARDC no gutanga amakuru cyane naho abarwanyi ba M23 bari butere bakagaba ibite ibiro ni bikomeje kugenda bigaragaza uburyo ki ibibazo byakomeye mu burasirazuba bwa Repubulika iharanira Demokarasi ya Congo ni kuri iki cyumweru ubwo byari byitezwe ko agahenge kagomba kuba katangira kubahirizwa dushingiye ku biganiro by'u Rwanda ariko kuri ubu ngubu byamaze kuba bibi cyane ndetse imirwano ikomeye ikomeje gufata indi ntera yero ni imirwano ikomeje gutuma abaturage benshi bava mu byabo bari kwerekeza inzira y'ubuhungiro mu bice bitandukanye akaba ari amakuru cyo kubagezaho dufatanyije n'imboni zacu bagano mari shukara ndetse na Karemba Emma bero batubwira byinshi kubiri kubera muri iki gihugu ku murongo wa telefoni turi kumwe nabo reka tubakire batubwira amakuru agezwe mu buryo burambuye bagano mari shukurani wiriwe neza Ariyo Je gana Karemba Emabre wiriwe neza Yego mwiriwe neza Je ibyishimo ni byinshi ku basirikare ba Alliance Fleuve Congo ahantu hose mu mwanya bamaze kuba bakigarurira ibi ni ibikwe mu butumwa bumaze gutangazwa na Bwana Bertrand Bisimwa president wa mutwe M23 gano mari chukurani tuvuye kubitangajwe nabo mu chama cya M23 amakuru bundari mu bice M23 yamaze kwigarurira naya Lumwango bwana ryo amakuru ari mu bice ntare zafarangwe zikomeje kwigarura byo ni menshi cyane by'umwihariko kandi ukabona yuko ni mu gihe cyane cyane cyangwa weekend ubusanga bari mu byishimo bikomeye cyane aho habarimo hagenda hamwe ibikorwa bitandukanye bibahuza n'abaturage ngira ngo ku munsi w'ejo na mbona nakubwira umwe mu bice bimwe na bimwe byari birimo biberamo imiganda icyo twita za sarongo ina ukabona yuko mu by'ukuri hari ikintu cyitwa urukundo ruri hagati y'abayobozi ba FARDC ba M23 ndetse n'abaturage mu bice barangije kwigarurira ikindi rero ubwo ngubwo akomeje kuba nk'ubu kuri iki cyumweru hari ibice byinshi cyane byagiye biberamo imikino y'urubyiruko aho ngaho bakanafata umwanya bagahita batangira kuhatangira amadisikuru atandukanye oruganizasiyo zitandukanye mu rwego rwo kwereka abaturage icyo bifuza uko bagomba kumera byose uko bimeze ndetse urabona yuko mu by'ukuri bari mu bihe byiza cyane bari mu bihe byiza cyane yaba ari aho baherutse kwigarurira
batandukana burundu n'abatwitirira bakubeshya ngo baravura ugana inzobere mu buvuzi gakondo atanga inama n'ubuvuzi ku ngo zabaswe n'amakimbirane zikongera kubana neza nkaho ntacyabaye dufasha ababaswe n'ibiyobyabwenge bagatandukana n'ibyo burundu avura ibibazo birimo nko kujya mu mihango iva ntikame cyangwa se kuyibura burundu avura ababaswe n'ikibazo cyo kwikinisha abo nabo bakongera kumera neza tandukana burundu n'indwara nka amibe inzoka zo mu nda rubaga impande ndetse n'izindi ndwara zose zabaye karande ikindi kandi muganga gakondo aratsirika agakongora inyatsi akavura amarozi y'ubwoko bwose yaba ibitegano ibigaburano ndetse na za nyabingi aho umandura ibibanza byahumanye bikabona abakiriya bikongera gusubira ku isoko abakiriya bakaza bisukiranye akarusho aho waba uri hose ku isi muganga gakondo aragufasha kuko akorana na DHL akakugezaho imiti ye kandi ikakugeraho neza ku bindi bisobanuro ushaka kuvugisha muganga gakondo ushobora kumubariza kuri nimero ya telefone ikurikira 0788 97 46 088. Gira impagarike n'ubugingo ndetse naho bamaze iminsi barigaruriye urabona yuko ari ibyishimo aho baheruka kwigarurira na za nyamirima no mu bindi bice bikikije cyangwa se biri hejuru ya za kiwanja ngira ngo bamaze iminsi bari mu ntambara ikomeye cyane nko mu birometero 17-20 gutyo uvuye za kiwanja urabona yuko mu by'ukuri abaturage nabo bishimye ngira ngo nawe nakubwiye ku munsi w'ejo buryo ki inyamirima intara zasarambwe zasesekaye zishimye ni mugera mu mujyi wa Goma nk'uko twa dutangiye tubikubwiraho ahubwo abasirikare ba leta bari mu marira akomeye bari mu gahinda bari mu kaga kuko ubu ngubu harimo na benshi cyane barimo barajyanwa gufungwa bitewe ngo no guta urugamba n'ibindi bibazo byinshi bitandukanye ubwumvikane buke ku rugamba ndetse urebye ku basirikare ba FARDC navuga yuko bari mu kaga kuruta uko bari mu mahoro n'ibyishimo Gana Karemba Aimable tujyane muri NEO zigenzurwa na FARDC utubwire ibiri kuba ku basirikare ba SADC ndetse n'aba FARDC aho mbyuti bakomeje kuririra mu myotsi bamwe bari kwicuza icyatumye baza kurwana ni mu gihe abandi bo batangiye kuyabangira ingata bahunga bajya mu bindi bice bitandukanye byifashe gute kugeza ubu tuvugana bwana Karemba Aimable ni ukuvuga ngo kuva aho umutwe neza sarambwe wigaruriye ibice byinshi bitandukanye byari muri Kivu y'Amajyaruguru yego urabona yuko situasiyo ikomeje kugenda iba mbi ku ruhande rw'iki gisirikare cya Congo FARDC kuko nk'ubu ngubu nyuma y'imirwano idasanzwe abereye mu duce twinshi intare za sarambwe zigaruriye byaba ari hano mu duce twa Nyamirima nanga za Kiseguru yego urabona bose ibintu bitoroshye na gatoya hari umukoroneri rwose wamaze kugwa ahitwa Imasisi zone wo mu gisirikare cya Congo FARDC byavugwaga yuko uruhare rukomeye muri operasiyo zategurwaga n'iki gisirikare cya Congo FARDC uno mugabo yari arufite cyane uyu nguyu koroneri Bokongo yego ndetse n'amajoro nyamwiba uyu nguyu usanzwe n'ubundi azwi cyane mu gihugu cy'u Burundi ariko bivugwa yuko ari umwe mu FDL binjiye mu gisirikare cy'u Burundi mu gihe n'indi mirwano itari yagakomeye cyane yego urabona yuko ibintu bitoroshye habe na gatoya ku ruhande rw'iki gisirikare cya Congo FARDC icyitwa SADC nacyo biratangazwa ndetse biranemezwa na bamwe mu basirikare babarizwa mu kino gisirikare cya SADC yuko iyi mirwano yabereye mu bice byinshi bitandukanye byatumye intare zasarambwe zinigarurira ibice byinshi SADC yamaze kwatakariza abasirikare bagera ku 8 ndetse n'inkomere nyinshi aho binagaragara cyane kuko rwose ahitwa ibice bitandukanye byabirimo imirwano ikitwa matekwa cyangwa se abasirikare bafatiwe ku rugamba benshi b'igisirikare cya Congo FARDC ari benshi bivugwa yuko banarenga 56. Gano Marisha ukora n'inshingiye ku biri gutangazwa ndetse n'ibyavuzwe na Patrick Muyaya aho bari kuvuga ko yagize ati Muyaya appelé les jeunes à s'engager pour la défense de la partie
aho bivuze ko Patrick Muyari guhamagara ubuziruko kwiyemeza kurengera igihugu mu byukuri abazarendo bagaragaho n'ibikorwa bibi kuba bakomeje guhamagara ubuziruko rw'abasivili kujya kurengera igihugu haba hari uburyo ki byateguwemo ku buryo byajya bikorwa uburenganzira bwa muntu budahungabanyijwe ndetse n'amategeko agenga intambara agakurikizwa bo urebye nabyo biri gutegurwa mu byukuri kuko abazarendo usanga n'ubundi batagira organization kuko usanga rimwe na rimwe no mu bice bimwe na bimwe bagenda bakugabamo ibitero hari igihe baba bagenda nta n'abasirikare bakuru babayoboye ubwo rero ukabona yuko mu by'ukuri ibintu byabo bitari organize ni nayo mpamvu uzakomeza kugenda wumva akenshi na kenshi nawe zasarambwe zijya guhangana nabo mu bice barimo kurwanamo intambara bitewe n'uko rimwe na rimwe usanga bari kurwana n'abasivili cyangwa se bari kurwana no gushabura abasivili kurusha uko barwana intambara havesigaho wikongera guhendwa ukundi kuko Amir Real Estate twaje nk'igisubizo kuri wifuza kugura ikibanza cyiza mu karere ka Bugesera by'umwihariko mu murenge wa Mwogo aho guhera ku mafaranga y'u Rwanda miliyoni 1,500,000 tuguha ikibanza cyiza ahantu heza watura ukaba witegeye ikibuga mpuzamahanga cy'indege cya Bugesera si ibyo gusa kandi Amir Real Estate tubafitiye amazu meza agurishwa ku giciro cyiza hano mu karere ka Bugesera akarusha utasanga andi nuko muri Amir Real Estate ku bakiriya bacu bamikora aringaniye tubafasha kwishyura mu byiciro akarusha Amir Real Estate dufasha abakiriya bacu kubona ibyangombwa byo kubaka n'iby'ubutaka ndetse ababishaka tubafasha kubaka inzu bifuza badahenzwe kuko dufite abenjeniyeri bamenuje mu bijyanye n'ubwubatsi erega turi abanyamwuga Amir Real Estate mwaduhamagara cyangwa mukatwandikira kuri WhatsApp ikurikira 0788846563 cyangwa 0733546566. Mwe na Amir Real Estate turaheza. Za gisirikare rero na organization mu by'ukuri ifatika irimo irakurikizwa muri ubu buryo cyane cyane mu rubyiruko rukomeza kwinjizwa muri bazarendo ndetse na bazarendo ubwa iri ku rugamba. Reka dukomereze kubiri kuvugwa irubero aho abasivili barenga 500 bamaze kwicwa mu mezi abiri gusa ibi nabyo bikaba byagaragajwe ko ari ikibazo gikomeye ubwo turagaruka mutubwira n'andi makuru yego n'abasivili barenga 500 bakabishwe mu gihe cy'amezi abiri mu bitero bitandukanye by'imitwe yitwaje intwaro ikora mu ntara ya Kivu y'Amajyaruguru muri teritwari ya Rubero iri suzuma rikaba ryaragaragajwe ndetse rinashyirwa hanze mu nama yabaye kuwa gatandatu ku itariki ya gatatu Kanama 2024 ibera i Butembo yitabiriwe n'abayobozi gakondo abakorera sosiyete sivili ndetse n'abavuga rikijyana muri aka gace ka Butembo Mangarijipa akaba rero ari amakuru agira itagira ati twamaganye n'imbaraga nyinshi ubwicanyi bukorerwa abantu barenga 500 batagira kirengera mu gihe cy'amezi abiri nubwo rero hari imitwe myinshi yitwaje intwaro bita wazarendo ndetse n'igiho n'igyombo kinini ku mucungu w'abaturage b'abanyamahoro biro byatangajwe n'umuyobozi gakondo wa groupement ya Bakika Eugene Viringa Mayani wasomye itangazo rya nyuma ry'inama ibiganiro birangiye abitabiriye amahugurwa basabye kandi ko imitwe yitwaje intwaro yose ikorera mu gace kayitwa Mangarijipa ihava kuko iyi nkuko inkuru dukesha Radio Okapi ikomeza ibivuga barahamagarira guverinoma kongera ingabo muri kariya gace abaturage bakomeje gushiriramo kubera umutekano ukomeje kuba muke ndetse bakanasaba abayobozi gutanga amafaranga yo gushyingura mu cyubahiro kandi mu mutekano benshi muri abo bishwe by'agashinyaguro muri inama kandi abitabiriye amahugurwa basabye kandi gucungirwa umutekano bagacungira abayobozi bose bibanze umutekano bamaze iminsi bahura n'iterabwoba ry'abitwaje intwaro bwano mari shukurani ndagira ngo dusobanure biri gutangazwa ko FARDC ishobora kuba yarazanye abasirikare bose ahari kubera imirwano ibindi bice bigasigarira ubundi mu by'ukuri guhari ni ukuhe kuri amakuru amaze iminsi avugwa ndetse anasakara mu binyamakuru bitandukanye aho ibyo rwose ni ibintu biriho cyane ngira ngo twanabigarutseho makuru ya mu gitondo umubwira yuko
mu bice bimwe na bimwe bya Congo byo hagati bitarimo navuga wenda imitwe myinshi itwaje intwaro dore ko hamwe namwe usanga nanditse iyo mitwe itwaje intwaro yabigiye kwamara buriya usanga aho imitwe yiganje cyane ni mu burasirazuba bw'iki gihugu bitewe n'ibi by'ubucukuzi bw'amabuye y'agaciro bijyanye n'ubucuruzi bukorwa mu by'ukuri navuga mu buryo butemewe hari rero hamwe na hamwe batangiye kugenda bakura abasirikare amakampu rwose bakayabakuramo bakabazana bose muri Kivu y'Amajyaruguru ni no mu burengerazuba bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo naho ni uko cyane cyane mu bice bitegereye imipaka y'ibindi bihugu ibice byo hagati gutyo nyine bari kugenda bafata abasirikare bose bakabafatira indege bakabazana ngo ku mirongo ya mbere y'urugamba ubwo nicyo bita nyine bije bashyizemo ngo yo kuzana abasirikare ariko ukabona ko ahubwo yego iri gusa nanone n'igifungura iri gusa n'ibifungurira indi mitwe yitwaje intwaro nanone kuvuka bitewe no kubona ko igisirikare cya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo kirimo kirarangara ku rwego rukomeye kuko hari ibice bimwe na bimwe rwose bitarimo umutekano kandi ahakabaye hari umutekano ni nayo mpamvu ukomeza kumva na za Ituri bikomeza kuzamuka akomeje kumva za Katanga hari abakomeza kugenda bavuka bagaragaza yuko bashobora kuba bagiye gutangira imyigaragambyo ndetse no kwigomeka kuri guverinoma dore ko ubu bari kuyinenga bikomeye ndetse ni ibintu ushobora kubona ko bishobora kuza gutanga resulta mbi cyane ku kijyanye n'umutekano w'ingere mu gihugu Bwana Karemba Aimable kugeza ubu mu isacyo byifashe gute mu gihe bitangazwa ko naho haba ari gutegurwa uburyo FARDC yabishaka naho kuba yaharwanira mu rwego rwo kwigiza inyuma intare za Sarambwe byifashe gute kugeza ubu ngo Karemba Aimable ranyumva Karemba Aimable ranyumva reka dukomeze numva Karemba Aimable ku murongo wa telefoni ntabasha kumwumva neza turebere hamwe ibiri gutangazwa kugeza ubu benshi mu basirikare ba FARDC bakomeje gutabwa muri yombi hakaba hatanzwe ubusobanuro ku bantu bakomeje gufungirwa muri Ituri bazira M23 ibi rero ni ibisobanuro byatanzwe ku rwego rw'intara ya Ituri aho bavuga ko abantu benshi bahiruka gufungirwa muri ibyo bice bazize kuba ibyitso by'umutwe M23 ibi rero ni byatangajwe n'umuvugizi wa guverineri w'intara ya Ituri ku rwego rw'igisirikare Bwana Lieutenant Jire Ngango mu gutanga ibisobanuro by'abantu bafunzwe bazira kuba ibyitso by'umutwe mu 23 aho yagize ati turi abasirikare b'umwuga twarabyigiye rero abo duheruka gufata turabafunga nuko twari twamenye amakuru yabo neza icyo bazira nuko bakorana n'abanzi b'igihugu bafunzwe kubera ko bakorana na M23 amakuru avayo anavuga ko ibisobanuro bya Bwana Lieutenant Jire Ngango yabitanze nyuma yuko député Gracie Irikani yari yasabye ubutegetsi bw'intara ya Ituri gukora ibishoboka byose bagakemura ibibazo by'urubyiruko rwo muri Ituri rufite harimo ko rukomeje gufungwa ku rwego rumaze kurenga igipimo ku bwa Bwana Lieutenant Jire Ngango akaba avuga ko kandi abafunzwe bafashwe kimwe n'abanzi b'igihugu ko ndetse ari kimwe n'abagabo bitero kuri opposition z'abasirikare ba leta bakica abasirikare ndetse bagasahura umutungo w'igihugu gusa rero bivugwa ko urubyiruko rwo muri Ituri rimo gufungwa ku rwego rw'ijuru ariko kandi nta mubare uzwi w'abantu bamaze gutabwa muri yombi ariko nkuko bivugwa ugufunga urubyiruko rwo muri Ituri bikaba byaratangiye kuva mu umutwe mu 23 ugeze mu bice bimwe na bimwe byo muri territoire ya Rubero ufata ugenda dubyigarurira ahagana mu mpera z'ukwezi kwa gatandatu uyu mwaka wa 2024 Bwana Karemba Aimable buranyumva Bwana Mari shukrani uranyumva ndakumva neza Bwana Ryo je ndumva Karemba Aimable ntakiri kubasha kumwumva neza ku murongo wa telefone ubwo ndaza kongera ngerageze garuke ariko mu byukuri kugeza ubu ngubu kuba iritabwa muri yombi ryato na turi komeje kugenda ryigaragaza nibiye bice bikomeje kugaragaramo abatabwa muri yombi bitirirwa umutwe wa M23 dore ko twanatangiye tubabwira urutonde rw'abasirikare b'abofisiye bamaze kuba bo bafungwa ndetse bimaze n'igihe kinini bigaragara ko bahize muri gereza
bwana Rinyo biragaragara ko cyane cyane ni mu bice byose bifitanye navuga isano bifitanye isano cyane cyane ry'umutekano na Repubulika na ko ni kigiye amajyaruguru by'umwihariko uburyo wagoma ndetse nanga akomeje kugenda abera imirwano kuko ibyo ngibyo biri kubera muri turi biri kubera Zaideni nibyo n'ubundi ibyo abantu bamenyereye hano mu mujyi wa Goma abantu bakomeza gufungwa rwose mu buryo butandukanye bazira ngo gukorana n'intare zasharambwe kandi rimwe na rimwe ugasanga harimo abanabizira batazi uko bimeze ugasanga rimwe na rimwe ahubwo wenda nuko ari muri ba bandi bavuga ururimi rw'Ikinyarwanda abatutsi bo muri Kivu y'Amajyaruguru ndetse n'abanyamurenge bo muri Kivu y'Amajyepfo ubwo ahandi usibye aho ngaho za Ituri na za Ideni muri biriya bice bya teritwari zitandukanye na za Warikare ndetse na Rubero usibye ko ubu nayo yanagezwemo ariko usanga no mu bindi bice nanone bya Kivu y'Amajyepfo naho hari abantu benshi cyane barimo baragenda bafungwa ahandi akunda kugaragara ibi ngibi yego buriya ni Kinshasa ibintu bimeze nabi cyane mu mujyi rwagati mu murwa mukuru wa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo abakozi no ku bibuga by'indege usanga kenshi na kenshi rwose bari kugenda batabwa muri yo mu buryo butandukanye abantu bakora mu nzego z'abinjira n'abasohoka ibintu byabaye ibindi bari gufungura munsi ku munsi mbese urabona yuko mu by'ukuri ntabwo byoroshye ikigaragara harimo abantu bazajya bakomeza kugendera mu byago bakagendera mu karengane bakagira karengane mu by'ukuri kandi bazi mu busa niko navuga yego bazira ubusa ese kugeza ubu ngubwa na Omar Shukrani mu mushi wa Goma ni nk'ire tandukanirizo rihari muri uku kwezi kwa munani bitandukanye nuko byari bimeze mu kwezi kwabanje ni igihe kiri kugaragara wenda cyaba kidasanzwe muri uyu mushi bo ikiri kugaragara muri uyu mujyi mbere na mbere muri uku kwezi buri abgana riyo yes allo ndakumva ngo mu kwezi gushize ariko hari haratangiye imibiri yo guhana abantu ngira ngo nibwo hari harimo haraburaniwa ba bantu bigeze gushaka guhirika ubutegetsi nibwo abasirikare bari baratangiye gushyirwa ku gitutu cy'ibihano cy'ibijyanye no guta urugamba ngira ngo nubwo tugeze kubabwira ko muri Ruca bapfuye mu rubyiruko ruzira kwigaragambya ni byinshi byakomeje kugenda bigaragara ndetse cyane bigenda bitera ubwoba sosiyete sivile ariko ubu ngubu muri uku kwezi wenda turi kurangiza n'uku nguko turi gutangira urabona yuko urubyiruko ibyo bintu byose byari byabateye ubwoba basa n'aho babiteye umugongo akaba ari nayo mpamvu rero uri kubona ikintu kijyanye n'imyigaragambyo cyongeye kuvuga ku yindi nshuro ukabona ko mu by'ukuri nta mikino kandi urebye ubukana bwo gukaruma abazarendo ngo bagukomeza kugendana imbunda mu mujyi n'ibiti byose mu mujyi urabona yuko nanone byongeye gucibwa amazi abazarendo bongeye kugaruka mu bikorwa by'ubugizi bwa gato nato ku buryo ubona ko mu by'ukuri ibibazo byo bikomeza kwiyongera ari byinshi cyane